Yesu ashimwe bavandimwe dukomeje kwifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kuganza mu mitima yanyu hari mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine nibwo hano igihundwe hatangira itorero rya Pentecote mu Rwanda ADEPR akaba ari itorero Korali Jovagire ibarizwamo ndetse hamwe n'andi makorali menshi atandukanye impamvu nkoze iyi intro nta yindi nuko turi igihundwe Atangire itorero rya Pentecote mu Rwanda muri ya myaka mbabwiye 1940 nibwo ryatangiriye hano igihundwe kugeza kuri ubu ngubu itorero rya Pentecote ADEPR rigizwe n'indembo 9 bifite amaparuwasi agera mu 143 ikaba ifite amatorero cyangwa se muri ya nyito ya mbere bavugaga imidugudu igera ku 3,141 ayo ni amatorero agize itorero rya Pentecote mu Rwanda iryo torero mbibutse ko impamvu ndi kubigaruka aya amateka matoya magufiya nuko iri torero ariho igihundwe ndimo aho duhagaze ubu nonaha niho iri torero ryatangiriye kugeza kuri ubu rero rifite amakorari arenga 2,700 anariyo makorari muri amakorari 2,700 ry'itorero ADEPR Korali Jovagire ibarizwamo yayo makorari 2,700 hanyuma uyu munsi iki kiganiro dukoreye ahangaha hatangira itorero rya Pentecote mu Rwanda ariho Korali Jovagire yakoreye urugendo rw'ivugabutumwa nkuko mwakomeje kugenda mubireba tubibereka live niho twari turi ni urugendo rurerure ni ahantu Korali Jovagire yishimiye kugera ni ahantu birumvikana hajya hatangirira abantu twakwita imfura mu bakristu cyangwa se mu bayoboke b'itorero rya Pentecote mu Rwanda niho hari korali ya mbere yatangiye muri ADEPR yitwa Betania niho hari havuye abashumba babaye aba mbere mu itorero rya ADEPR ni amateka maremare turi buze kuganira n'umushumba w'iri torero rya Gihundwe by'umwihariko akaba ari n'umushumba ururembo rwa Gihundwe niho tugiye kubana na muri iki kiganiro agenda agaruka ku mateka maremare itangira ry'iri torero ahangaha muri 40 ubwo buryo byatangiye urugendo rwaho ni itorero rimaze imyaka ni ukuvuga ngo ADEPR muri rusange imaze imyaka 83 bivuga ngo n'iri torero ryahangaha igihundwe rimaze imyaka 83 rikora tugiye kugirana ikiganiro rero kigufi tugaruka ku rugendo rw'itorero rya ADEPR igihundwe turi kumwe n'umushumba Nsabayezu Aimable hanyuma tugende tuganira byinshi bitandukanye ku bijyanye n'urugendo rw'iri torero tugaruka tureba ubuzima bw'iri torero bari mu nyubako turaza kubivugaho waba wifuza gukora igikorwa cyo gushyigikira inzu y'Imana nawe turaza kukubwira uburyo bushobora gukorwa umushumba araza kubasobanurira aha ni ahantu ho gukorera umugisha aha ni ahantu ho gukorera umugisha nongere mbibabwire kuba wagirirwa amahirwe yo kubaka ku nzu y'Imana iri kubakwa hano igihundwe akaba ari inzu mu by'ukuri iri kubakirwa ahantu ku butaka bw'itorero rya ADEPR ryatangiriyeho ubu butaka barimo barubaka ubu mbaze imyaka 83 busengerwaho urumva rero hari imigisha ni uburyo Imana iguhaye kugira ngo nawe ukore umushumba aragenda bitubwira uburyo dushobora kunyuzamo gushyigikira wagura idirishya wagura sima wagura amakaro wagura ibikoresho byinshi bitandukanye nkuko turi kugenda tubereka mu mashusho yacu ni ahangaha urusengero rugeze reka twakire rero umushumba Nsabayezu Aimable hanyuma agenda agaruka kuri byinshi ku rugendo rw'iri torero rya Gihundwe mushumba tubahaye ikaze kuri uyu muyoboro wa Korali Jovagire Imana yaduhaye abantu bagenda bakurikirana ibikorwa bitandukanye bya Korali Jovagire uyu munsi rero turi igihundwe nk'uko twabigarutse muri intro yacu tugira umugisha rero kubakira ngira ngo twagaruka nyirizina ku itorero rya Gihundwe ni itorero nk'uko twabibwiye abantu niho itorero rya ADEPR ryatangiriye mu by'ukuri in general ishusho y'iri torero rya Gihundwe kuri uyu munsi kugira ngo tuze kugaruka inyuma aho ryatangira ariko tubanze turebe ishusho ry'itorero rya Gihundwe kuri uyu munsi ni itorero rimeze rite murakoze cyane mwene data prince ndagushimiye kuko uyu mwanya mwaduhaye na Korali Jovagire kuba mwadusuye iyi weekend tariki 2/12/2023 wari umugisha wo kubakira hano ku itorero ADEPR Gihundwe aho itorero ADEPR ryatangiye hano mu gihugu cy'u Rwanda mu gihugu cy'u 1940 hari ku itariki ya mbere z'ukwa mbere nibwo umumisiyoneri wa mbere wavuye muri Suwede yahakandagije ibirenge
mu mateka maremare ntari busubiremo yukuntu muvoma pantekotisi cyangwa sivuga butumwa ishoro ni imbaraga z'umwuka wera zivana rivana abantu byaha ariko ishoro ni imbaraga z'umwuka wera ryageze mu Rwanda hanyuma uyu munsi hano niho hari icyicaro cy'ururembo ururembo bivuga region region ya Gihundwe rero ari nayo nanone imbere y'umuyobozi nkuko nababwiye ni region ikubiyemo amatorero yose akora mu karere ka Rusizi na Kanyamasheke ndetse na Kakarongi ama rero by'umuhariko hano Igihundwe niho ubutumwa bwiza nyine bwatangiriye mu itorero ADEPR nkuko nababwiye akaba hari ibigo ibiri by'amashuri groups scolaire abayizi aya banabe noneho bikaba hari umubare munini kuko ariyo paroisse regionale ubu igizwe n'abakristo 1250 muri statistique ziheruka hanyuma rero ubwo ariko hirya no hino hari n'andi matorero yose mubona yabyawe na Gihundwe kuri iriya misozi niho bitaho kadashya hari itorero ryitwa Herumone hakurya imurange hari itorero rya Murange haruguru kuri Ruhimbi itorero rya Ruhimbi hariya ibeteri ahahoze yitwa Muburunga hari na paricicaro cya paroisse ya Kamembe iyi misozi yose uruzi naho hirya n'abandi mwumvise bavuye ku rwahi n'abavuye hari n'abavaga n'inyakabwende bakaza kwakira igaburo ryera hano n'abavaga intura n'abavaga imukoma n'abavaga hirya no hino uyu rero niwo musozi wabyaje indi misozi myinshi muri kano karere ubutumwa bwiza bigenda bikwira no mu gihugu cy'u Rwanda Imana ibahe umugisha hanyuma rero naho korali Betania yavukiye kuva muri 40 kugera muri 35 nta korali yabagaho mu itorero ryacu abantu baririmbaga indirimbo zo mu gitabo cyane cyane za nyimbo za Okovu n'izindi z'igiswahire noneho rero muri 35 mu buryutse bwabaye muri kino kigo hari harimo abanyeshuri bitwaga baha muri Daniel bitabye Imana n'abandi nibwo baje kuzura umwuka wera kabone ku buryutse bw'imbaraga ari nako rero bahita batangiza na korali ariyo havuyemo korali Betania ndumva niyo shusho naguha hano ubundi turanezerewe kubana nawe hanyuma itorero ADEPR ni itorero mu by'ukuri nk'uko nabigarutseho rimaze kugira abakristo bakaba hafi miliyoni 3 kugeza kuri ubu ngubu ko statistique ibarura ryabaye muri 2022 nimba mbyibuka neza ryagaragaje ko ADEPR ifite abakristo barenga miliyoni 2,800,000 na mwiyumva gute nk'itorero umubyeyi ryatangiye kugeza kuri uyu munota ariko rifite abantu bangana gutyo ese ryatangiye rifite abantu bangana gute kugira ngo dukwakwanye n'aka kavura tube twakavamo murakoze cyane ni amateka maremare kuko umumisiyoneri aza muri 40 yamaze imyaka 3 abwiriza ubutumwa ataraboneka kubihana hanyuma umwe mu bari abazamu bakagereza no kumusemurira umusaza witabye Imana afite imyaka 102 witwa Rudoviko Sagatwa atuye hariya ndaza kuza kuhakwereka ni hafi yaha nibwo rero yemeraga kwihana ama rero hariya hari Batisteri hari urwibutso munima yaho yabatirijwe bamubakije sinzi niba naho mwahasuye nuko noneho rero ubwo arahanura ahita nahanura binanditseho na bugingo n'ubu ngo yabatijwe ari umwe ariko azakurikirwa n'abandi bihumbi n'ibihumbi ubwo rero n'umugisha k'uyu musozi uhita uhita umusozi w'umugisha a blessed hill ubwo rero kuba ari umusozi wabyaje ubutumwa bwiza yindi misozi yose yo mu Rwanda ubu ndahamya ko aho wagira hose ku musozi w'iki gihugu uri iki gihugu wahasanga ubutumwa bwiza kandi bwahagejejwe n'itorero ADEPR ubwo rero nuko twiyumva tukumva ko tuko wazazi turi ababyeyi hano ni kwa sogokuru ku gicumbi kwa sogokuru wa Pentecote ndetse hariya hirya mu bigutu niho abasore bamwe bari bagiye gusengera icyo gihe muri 48 buzura umwuka wera ni umwuka wera yurukiye bwa mbere ndakuraritse mu kwa 12 tariki 29 tuzajya gutaha aho bari gusengera cyari cyumba cy'ibyatsi ariko none hatwahubatse inzu tuzajya dusengeramo noneho rero ku buryo dushobora gukomeza kwibukira amateka yacu y'iby'umwuka kandi natwe tukakomeza kuzurira umwuka wera nk'igihango twagiranye n'Imana ayo mateka yacu ntazibagirane mushumba wenda nagira ngo twenda tugaruke ku gikorwa nyirizina twabasanze mu nkakora Jovagile hari inyubako nk'uko abantu bari kubireba mu mashusho hari inyubako by'ukuri nziza urusengero rw'icyitegererezo mwubatse rusa naho
abantu ko bari kubibona rumaze iminsi rusakaye musana murimo murinjira muri finissage ni igikorwa gihagaze gute bimeze gute hari abantu badukurike none abakunda kora Jova Jire bawifuza kuyifata mu maboko kora Jova Jire yakoze aho gombaga gukora kubageze kuri tere hanyuma hari nabandi bari hirya no hino ku isi bakurikije amateka y'itoro rya ADPR hari abantu benshi bagiye bakira ubutumwa bwiza binyuze mu itoro rya ADPR mushumba kuri ubu ngubu bumva bashobora kubageze n'iryo shaka ryo kuba bagira batangiye inkunga yabo mu kubaka inzu y'Imana mu byukuri ku gicumbi cy'itoro rya ADPR urakoze cyane prince mu byukuri twabatumiye nka korali y'abanyamwuka kandi mukijijwe mu korali y'abantu b'Imana yahamagaye kandi na korali izwi ikurikirwa n'abantu benshi kugira ngo umuntu adufashe hirya no hino mubona i Kigali mu yandi matorero ndashatse kuvuga amakorali agenda agakora n'ibitaramo agamije no gukora fundraising kugira ngo inzu z'Imana zubakwe hirya no hino kandi bakabigeraho ndagira ngo nkangurira abantu kuko hari abantu benshi bize hano igihundwe nk'uko mubizi hano hasohotse abantu benshi b'abanyabwenge bakomeye mu nzego zitandukanye hagihesha abantu benshi ubugisha bahakoze abahabaye hano habiye abantu benshi yewe n'abashumba n'abari mu kiruko cy'izabukuru bajyaga biga za Bukavu bakaza bakarara hano nuko hano hacumbikiye abantu benshi hano hagaburiye abantu benshi hano hahaye ubwenge hano hahesheje ubugisha abantu benshi kandi na hano hari n'abantu bahavukiye bahavukiye ba mu bihugu by'Iburayi na za Amerika na za Australia hirya no hino nabiyambaje rero nabiyambaje nanjye nakuriye hano igihundwe ndi umwana hano igihundwe nabiyambaje nimuze inzu y'Imana ntikarekwe kandi duhari turi kubaka rero iyi nzu nk'uko mubizi twagiye tugira ikibazo muri ADPR itorero ryacu ADPR ukabona akenshi ntabwo tubika amateka yacu akenshi ntitwandika ibyacu akenshi ntitubivugaho rimwe na rimwe ukabona nta n'uruhererekane rwiza rw'amateka yacu ndetse n'ibyo dukora ariko ubu nonaha hamwe n'intumbero itorero ADPR ifite no mu cyerekezo cy'igihe kirekire twifuje ko runo rusengero rwazaba nka museum ahantu abantu bazajya baza kuko nk'ubu prince ngutumye ikasete Betania yaririmbye cyangwa zahoziye na muri kangahe ntiwayibona ntiwapfa kuyibona ngutumye ifoto y'umuntu wayoboye ADPR mu gihe runaka cyangwa se wahabaye cyangwa se wuzuye umwuka wera nkakubaza n'amateka usanga mutabizi noneho ngutumye ifoto y'umumisiyoneri Imana yakoresheje kubaka ibi byose nguhaye runo rusengero ukuntu rwubatswe umumisiyoneri akaza kongeraho ikindi gice uko amateka uko byagiye byiyubaka urabona ni ibintu birebire bikuru cyane bigari itorero rifite ariko nkubajije amateka yabyo nuko byakoze burangwa amateka ntazibagira nuko mujya muririmba abana bacu uzabibwira abandi bana bacu nibese atinze kugaruka bibaha imbaraga nk'ushatse gukora ubushakashatsi kwivuga butumwa urabona irivuga butumwa ryatumye hari andi matorero yabanje mbere ariko mu byukuri iryo ryacu rikihuta rihisha ikindi kintu kirimo dukeneye ko nkame mwize kaminuza mujya mukoraho ubushakashatsi mukakora ubushakashatsi kuyoboka amana tugakora ubukera rugendo bushingiye kuyoboka amana noneho rero hano habitse amateka maremare n'abana bazumva n'abandi bakure bajye badusura nkuko nabandi mu Bufaransa mu Budage no muri Kiliziya Gatolika bajye bakora ubukerarugendo bushingiye kuyoboka amana kandi bikabafasha mu myizerere yabo bikabubaka ndetse bikabazanira n'iterambere natwe turashaka rero hano rero turagira ngo umugambi dufite hano hazaba habitsemo ibintu byinshi habitsemo amateka amavideo byose byangombwa mbese ari nka musee n'amarchive ndetse hari ibyo tuzavana hirya n'ino tubizane ariko uru rusengero rero turashaka urusengero nto rugezweho rwubatse neza rufite plan nziza harimo sound nziza soundproof noneho harimo ama screen harimo intebe nziza harimo byose ku buryo umuntu akora live recording ku buryo ama televiziyo niki ndetse nushaka gukora igiterane gikomeye kibuza abantu 5000 dore turi mu itorero rya mu muryango wa Kiyamuka hano Kiyamuka niho ubundi yavukiye muri 90 niho yatangiriye none ejo muri twari turi Kigali dufite abantu basaga 300 bavuye hirya no hino nifuje kubazana ngo dukorere igiterane hano ariko nsanga nta n'undi bo bakiriri kandi igihundwe mureba handi handi amatorero yandi yatangiriye mu gihugu cy'u Rwanda usanga haremereye hafite imbaraga ngeze hano rero nasanze hari umusaka mwinshi twifuza kugira ngo Imana idufashe murabona hari kuziterambere amatara kaburimbo niki ariko turakeneye ko natwe hariya ubwo dufite umugambi ko ziranza abamisiyoneri base batwubakiye ko twazi transforma nka kuriya usanga handi mubihaye Imana hari abantu bashobora kurara noneho ku buryo tuhagira centre de retraite y'igihundwe hano hari abantu benshi bajye baza kuhakorera muri groupe scolaire ibintu bya PR learning n'ibindi bigisha za minedike bakaburaho barara itorero rimaze imyaka 83 ntabwo twagombye abantu uza kwaburaho mucumbikira abantu bakaburaho bakorera conference ejo ni noze mvugana n'abayobozi b'ibukavu muri CEPAC ko bagiye gukorera conference Bujumbura kuko ariho bashobora kubahuza nyamara nkavuga ngo iyo nza kugira aya mazu yarubatse uru rusengero ushobora guhostinga conference y'abakozi b'Imana basaga 5000 dore hano ni nk'ahabo
hano ni habo hano na hantu hakome hahuza ibiyaga bigari iyo uvuye igoma dore kivu beri turi amuhanda waruzuye ukava hari Bujumbura kivu y'amajyepfo kivu y'amajyaruguru na hano Bukavu niho hahuza kurusha handi ubwo rero nagira ngo hadi igihundwe nkuko ari gicumbi koko kimwuka wa era gicumbi cya Pentecote nubundi haba ahantu hagendwa ho ngere hagendwe twagiye tugira ibibazo twahore ntambara mu itorero twahora nibazo bitandukanye ariko ibyo ni tubirenge dusingira ibiri imbere twubaka ubwami bw'Imana iyi nzu rero y'Imana imaze imyaka isaga 12 yaratangijwe kubakwa ariko noneho twarahageze nyine dusanga abatubanjirije bafite icyo bakoze ariko nako twiye guhaguruka kugira ngo yuzure ni byiza rero kugira ngo abari iryo no hino ndakangurira cyane cyane abanyagihundwe bongere bakundi wabo kuko mfite abantu 5000 bankurikira kuri Facebook hagize havanyemo 500 ushobora kwiyemeza miliyoni imwe n'ubwo witanga mu mwaka mu gihe cy'umwaka 1,500,000 twatujuje kandi tukabona umugisha w'Imana kandi twibuke ko nakuze mbona hari abasaza batwara imbaho kuri kwigare bakajya kubakazanya karenzo zashakashiriye pose n'ahandi bitanga cyane ndagira ngo rero mu byukuri n'abandi nabo baze dufatikanye kubaka ubwami bw'Imana abariko n'abari hafi n'abandi bose Imana izakora ku mutima kuko hari n'abazirikana bati nakiri umwuka wera nakiri agakiza ariko nzirikanye kwa agakiza kakomotse kuri Yesu Kristo ariko abagatangije none katangiriye igihundwe ni mureke rero tubabere umugisha namwe mutubere umugisha Imana ikomeze kubahira muri byose yego mushumba nakazi karekare ni umurimo mugari hari planning ndende zitandukanye hano ku itoro rya gihundwe hanyuma mushumba ku muntu wumva afite ishyaka ryo gukora umurimo w'Imana ashyigikiye inzu y'Imana yahantu ubutumwa bwiza bwatangiriye ari hirya no hino ku isi haba hari uburyo ushobora kumubwira banyuzaho inkunga zabo hari n'ushobora guhita avuga ngo rwose amafaranga yose yarasigaye mu yampe mumbwire umubare wayo mite byose mbyishyura rwose pe dukeneye miliyoni zitari munsi ya 500 kugira ngo urwo rusengero rwuzure neza dukore parking bigende neza dukinge dukore byose ariko kandi hari uburyo bwaje muraza kubona no kuri screen ushatse gukoresha momo n'ubuyu munsi ugatanga hari programme twatangije yitwa ngo umubyizi wanje umugisha wanje ni ucuruza ukabona hari icyo ubonye umunsi batwigishije ukuntu uriya mugore yatanze amavuta y'agaciro amadenariyo 300 byari bihenze icyo gihe nawe icyo wabonye icyo ari cyose wacyohereza kuri momo 2272700 noneho rero momo 2272700 ikindi kandi hari na konti ya beka 1 37 54 54 841 hanyuma inkunga yanyu natwe dufitiye inshingano tubagiyemo umwenda wo kubasengera kugira ngo mwakire umugisha w'Imana kubwo ibyo mwifuza gukora mudushyikiye ku nzu yayo Imana ibahe umugisha muri Kristo Yesu pastor wabahaye na nimero isanzwe ya telefoni nimero isanzwe ya telefoni si byiza ko twicishaho inkunga y'urusengero kuko iyo momo irahagije cyakora wifuza ubusobanuro ariko atarukunyuzaho amafaranga y'ubwubaka ubusobanuro nimero yanjye niriya n'ubundi turashyira kuri screen 0788 542 46 50 Imana ibahe umugisha muri Kristo Yesu. Urakoze mushumba, Imana ibahe umugisha. Aya ngira ngo rero nkuko twakomeje kugenda tubabwira turi hano igihundwe Korali Jovagire twishimiye kubana n'umuyobozi wa Korali Jovagire ari mu muza ari dirija ariko ubu ngubu niho tuyoboye yitwa Bikorimana Aloys ngira ngo tuboneho no guhita tubatangariza ahantu tuzaje tugera hose ntimuzajye mwongera guhamagara dirija mujye muhamagara Prezida niwe muyobozi wa Korali Jovagire muyobozi tubahaye ikaze n'ubwa mbere gutunze mikoro kuva aba umuyobozi mukuru urakoze cyane Prince Imana iguhe umugisha amen murakoze ku ikaze mu mpaye Prezi mu by'ukuri urebye nyirizina twaje ku itorero ryabyaje ubutumwa bwiza itorero rya ADEPR nka Korali Jovagire ni ikintu cyangwa n'urugendo rusobanuye iki kuri Korali Jovagire nyirizina twagiye dukora ingendo nyinshi zitandukanye ariko noneho kwisanga turahangaha ahantu itorero ryatangiriye n'urugendo ruvuze iki kuri Korali Jovagire mbere ya byose turashima Imana yadushobaje kuza muri uru rugendo icyo ruvuze kuri Jovagire n'urugendo rw'umugisha ahantu mureba turi niho ubutumwa bwiza bwatangiriye ni itorero rya ADEPR ryatangiriye ubutumwa bwiza niho bwatangiriye butugeraho rero ni ishimwe rikomeye cyane burya nta muntu utagira havuka nta muntu utagira havuka uko tunga nuko turi abagabo dufite ababyeyi twakomotseho natwe rero muri ubwo buryo bw'umwuka iringere n'iryo torero umubyeyi ko haza byatubereye umugisha mwinshi cyane twagiriye n'ibihe byiza niwe musaruro nyirizina wumva uvuye mu baririmbyi ushingiye ku byumviro uko wagiye wazengurukamo n'uko wagiye wumva kwiyumva hano
igihundwe ndetse nyirizina hari nibikorwa twahasanze nanone urakoze cyane icyambere muri y'abantu bafasha urugendo bagiye gusura abandi mu buryo bwivuga butumwa rimwe na rimwe tuba tuzi ko tugiye kubafasha gufatanya nabo kugira ngo tubabwirize cyangwa se tugira abantu dukura mu maboko ya Satani ariko mu byukuri twagire n'undi mugisha ukomeye natwe ubwacu byiyumviro by'abaririmbyi bafashijwe nabo bafite ukuntu bubakitse kubera ibihe byari birahahantu kereka umuntu waruhibereye ariko twubakitse pe wenda ngiye abantu bareba kuri kamera nanjye nka president wa korali nanjye ntubakitse n'urugendo twagiremo mugisha mwinshi hanyuma ikindi cyakabiri umusaruro wundi ihanya abantu benshi cyane bavuye mu maboko ya Satani bemera kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza jo twahuye n'itsinda ry'abanyeshuri abana bakiri batoya urubyiruko naho hari bitangaza Imana yakoreyemo bikomeye cyane by'ukuri uru rugendo rwagize umusaruro bari bafite n'inyubako yo kubaka urusengero ariko nk'uko babidutangarije cyangwa se natwe twari tubihebere twabibonye amafaranga yo kubaka inzu y'Imana yabonetse pe yego yego Prezida dufite abantu benshi bakunda korali Jova Jire by'umwihariko kandi akenshi bafatanya natwe mu bikorwa bya buri munsi twasanze inzu y'Imana irimo irubakwa ahangaha ku itorero umubyeyeho twaturutse nabibabwiye buri ADPR maze kugira amakorali 2007 na Jova Jire muri ayo makorali ayo yose n'abandi ba Kristo benshi bashika muri miliyoni 3 bose batangiriye ahangaha twasanze rero barimo barubaka niki wasaba abantu badukurikiye hariya kubijyanye no gushyigikira uyu murimo w'Imana uri gukorerwa hano igihundwe urakoze cyane Imana iba umugisha icyo twabasaba nuko bashyigikira nkuko natwe twashyigikiye bagashyigikira itorero umubyeyi twese rwose hari korali yitwa Ambassadors yaririmbye indirimbo nziza baririmbye indirimbo nziza itorero ryabo umubyeyi Remera natwe rero itorero umubyeyi nahangaha igihundwe abantu batwumva abadukurikiye inshuti zacu inkunga yabo bayitanga nibiba ngombwa tuzabyorganiza neza ku buryo twabahaho bayicisha kugira ngo twubake itorero umubyeyi ukuntu batera inkunga kugira ngo twubake inzu y'Imana aya ni amateka atagomba kwibagirana aya ni amateka y'itorero aya ni amateka y'abakristo ubwo rero tuzashyiraho uburyo kugira ngo dufashe itorero ryacu torero umubyeyi kugira ngo hubakwe haba amateka buri wese naza ajya amenya icyaba ni ibiki kora Jova Jire hugiye muri iyi minsi nubwo ndi umurembyi ariko mise mbu umunyamakuru kuri iki cyo noneho kugira ngo badukurikira amenye ngo Jova Jire muri ibi iri zina abana ariho tunasoreza uhitohereza n'abantu butumwa abantu badukurikiye bagudukurikirana umunsi ku wundi ni kwa kundi nivuga butumwa niryo duhugiyemo duhugiye mu ivuga butumwa turimo turazenguruka igihugu cyacu tuvuga ubutumwa bwiza dufite n'indirimbo turimo gutunganya twakoze kugira ngo tuzigeze ku bantu bari hirya no hino baba dukurikira nibyo duhugiyemo ubundi dutegereje umwami Yesu abandi bose bagutegereje turamutegereje kandi ntabwo tuzarambirwa ndatanga ubutumwa ku bantu batwumva cyane cyane abantu badushyigikira abantu bakunda Jova Jire Imana ibahe umugisha kudukunda ni umugisha ni ukuri natwe turabakunda hari abo tuzi hari abo tutazi ni ukuri nubwo tutabazi bamwe ariko Imana irabazi hari n'abaduha inkunga tutabazi Imana irayibona kandi Imana ibahe umugisha gukora kwanyu Imana irakuzirikana turabakunda kandi ntabwo tuzakoza Imana yacu isoni tuzakomeza turwane intambara tuzakomeza dutwaze tuzakomeza tube intwari ntabwo tuzakoza Imana isoni kandi namwe ntabwo tuzabakoza isoni Imana ibahe umugisha mukomeze mudusengere mudusabire kuko ntawumenyera ibi bintu ntawumenyera ivuga butumwa mukomeze mudusengere Imana izadushyigikira kandi nidushyigikira namwe zabibashyigikiye nk'uko isanzwe bigenza Yesu abahe umugisha turabakunda cyane urakoze cyane Prezida Yes, reka tubashimire rero umwe mwabanye natwe muri ibi biganiro bitandukanye aho twagendaga tuganira n'abakozi b'Imana batandukanye Imana ibahereze umugisha reka dushimire mwe mwabanye natwe mu kiganiro kigufi twagiranye na Pasteur Umushumba w'itorero rya Gihundwe Revera Pasteur Saba Yesu Emabre mu kiganiro kiza twagiranye kiza ariko duhereza amateka nyiriza na itorero rya ADPR n'uburyo ryatangiriye hano Gihundwe n'uburyo ryamaze kwaguka rikabyaza ubutumwa abantu benshi batandukanye na Kora Jova Jire natwe turimo so Imana ibahe umugisha
kandi Imana ibagire neza, Imana ikomeze kubafasha muri byose, Imana ihereze umugisha umuntu ugiye kubaka kuri inzu y'Imana. Kandi ndazi neza ko uzabona inyungu zabyo. Gukorera Imana ntabwo byicuza, ntabwo byicuzwa. Gukorera Imana ntabwo bihombya, ahubwo bizana umugisha mugari w'igihe kirekire. Ntekereza ko nukorere Imana ukubaka kuri inzu y'Imana, umugisha w'Imana uzaza ujye kuri wowe, ujye no ku rubyaro rwawe, hanyuma uwo umugisha w'ibihe byose. Ntekereza ko uko uzajya ubikora, abashumba bazajya bakwaturaho imigisha y'Imana, uko utanze inkunga yawe baba bafite muri sisiteme, bakabera umuntu ushyigikiye umurimo w'Imana. Imana rero ibahereze umugisha kandi bagire neza. Ipresse Shumbushondo muri ibyo akora Jova Jire ubarizwa muri Departement ya Media. Turabakunda kandi tubifuriza ibihe byiza, mukomeze mukurikirana indirimbo zacu nyinshi zitandukanye n'izindi zizaza mu minsi iri imbere. Imana ibagire neza kandi ikomeze kubafasha. Bye bye. Yeah.